Muraho, muraho neza, ndabaramukije. Yesu nashimwe kandi Yesu nahimbazwe, mbahaye ikaze mu ijambo ry'Imana ry'uyu munsi, ijambo turi busange muri Zaburi ya 67, ni ijambo rifite umutwe w'amagambo utubwiye ngo Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi babwira inanga, ni indirimbo yitwa Zaburi, amen. Mbere y'uko dusoma iri jambo, reka mbinginge tubanze duce bugufi dusenge. Mana yacu turagushimye, turaguhimbaje, urera urakiranuka, uri mwiza, ubereye maso abagushaka n'abaguhungiraho, Uwiteka izina ryawe nirihimbazwe. Mana yanjye duciye bugufi imbere yawe, icyubahiro cyose kibe icyawe, amahanga yose agupfukamire, kandi ibyaremwe byose bivuge ishimwe ryawe, kuko ari wowe ubibeshaho ukabirinda. Turagushimira rero uyu mwanya ntaba ari twebwe, ahubwo izina ryawe abe ari ryo rihabwa icyubahiro muri byose, ni mu izina rya Yesu mbisabye nizeye, amen. Reka dusome iri jambo twihuse, ni ijambo ritubwiye ngo Imana itubabarire, iduhe umugisha, itumurikishirize mu maso hayo, kugira ngo inzira yawe imenywe mu isi, ubugingo bwawe bukiza bumenywe mu mahanga yose. Mana amoko agushime, amoko yose agushime, amahanga yishime aririmbishwe n'ibyishimo, kuko uzacira amoko imanza z'ukuri, kandi uzashorera amahanga mu isi. Mana amoko agushime, amoko yose agushime. Ubutaka bweze umwero wabwo, Imana niyo Mana yacu izaduha umugisha. Imana izaduha umugisha, kandi abo komera y'isi hose bazayubaha, amen. Bakunzi b'ijambo ry'Imana, iri ni ijambo Umwuka w'Imana yampaye kugira ngo nsharinge n'abantu mwese mukunda ijambo ry'Imana kuri iyi channel ya Women Guides Ministry. Ni ijambo riri kutubwira ngo Imana itubabarire, itumurikishirize umucyo wayo. Ndabifuriza ko rero muri uyu mwaka, tukiri mu ntangiriro z'uyu mwaka, Imana ibababarire, ibamurikishirize umucyo wayo, ndetse nanjye ubwanjye ndimo, kugira ngo amahanga yose ashime Imana, kandi kugira ngo ibyaremwe byose bishime, ngo niyihereze ubutaka bwacu kwera, Imana niyihereza amatungo yacu kubyara akororoka, izina ryayo rihimbazwe. Ngo kugira ngo inzira yawe imenywe mu isi, ubugingo bwawe bukiza bumenywe mu mahanga yose. Imana igira imirimo y'ibyiza ikora, imirimo yayo myiza imenyekane mu buzima bwacu, kandi imirimo yayo myiza imenyekanire kuri wowe, kugira ngo abagukikije ndetse n'abo muhura bose nubahereza ubuhamya bw'iby'Imana yakoze ku buzima bwawe, benshi bibashe kuba nabo bahindukira bakerekeza amaso yabo ku Mana, kuko ari Imana itirengagiza abayambaza bose ku manywa na nijoro. Bakunzi b'ijambo ry'Imana rero, niryo jambo nari mfite, kandi ngo amoko arusheho gushima Imana, kuko Imana izaduha umugisha, kandi abo ku mpera y'isi yose bazayubaha. Abantu bose bo ku mpera yose y'isi bazubaha Imana, kuko Imana niyo ikwiriye kubahwa. Ndabashimiye rero kandi ndabakunda, mwakoze kureba iri jambo, kandi mukomeze murebe ijambo ry'Imana kuri iyi channel, mudushyigikire. Imana ibahe umugisha kubwo kubana natwe, naho ubutaha, bye, turabakunda.